Nitwa Apolline Kabera. Ndi umwubatsi w'amahoro. Icyaduteye kuza gukorera hano umuganda no kwifatanya n'igikorwa cy'igihugu, kino gikorwa cyiza kwegeranya imbaraga n'abandi bana b'abanyarwanda kugira ngo dutunganye imihanda, dusibe ibinogo. Ubundi aha ni mu mudugudu wa Sabusaro, hamwe mu bo abubatsi b'amahoro bafite ibikorwa bifatanya n'abaturage mu bitandukanye, kandi ubundi tugasa naho twumva ari inshingano zacu. Umuganda turawubaha, umuganda turawukora. Uyu munsi twahisemo kuza kuwukorera hano kugira ngo twifatanye nabo kubaka uyu muhanda. Ikindi gifata nk'igikorwa cyo gukunda igihugu, cyo kwigira, cyo kubungabunga ibyagezweho, kuko nk'uyu muhanda wabibonye yuko urimo ibinogo, ariko na mbere yuko wenda bazatuzaniramo kaburimbo, urabona ko ibyo abaturage turi gukora turabishoboye. Ni ukubwirana ngo turashoboye, na mbere yuko dukenera leta wenda cyangwa se abandi baterankunga ngo tuzashobore kuwushyiramo kaburimbo, hari ibyo dushoboye natwe twakora. Ni ukubwira abantu rero ngo abaturage burya natwe turashoboye, dushobora kubungabunga ibyo twagezeho, ndetse tukegeranya n'imbaraga tugatanga umusanzu, kuko urebye agaciro k'ibyo turi bukore uyu munsi, wabona ko mu mbaraga harimwo, mu baturage harimwo imbaraga, zikoreshejwe neza twakwikura mu bukene, twakwiyubakira imihanda, kuko buriya iyo abantu bishyize hamwe ziba ari imbaraga zikomeye. So nabakangurira gukora umuganda, kuko haba harimwo ubujiji, haba harimwo imyumvire mikeya. Nabakangurira gukora umuganda kuko ni ukwiteza imbere, ni ukwiyubakira igihugu, ni ukubaka igihugu abana bacu tuzabaraga. Nitwa Jean Claude Bizimana, nkaba ndi umwe mu banyamuryango b'amahoro, abubatsi b'amahoro. Impamvu twaje gukora umuganda aha ngaha, tuhafite ibikorwa, ni mu rwego rwo kugira ngo turusheho kwegera abaturage no kurushaho kumenyana nabo byigiye imbere birushijeho. Ni byiza cyane iyo ubonye abanyarwanda bangana gutya bavuga mu rugo mu gitondo ku munsi wo kwa gatandatu bakaruhutse, bakazana imbaraga zabo, bakaza gukora umuganda nka gutya bari gukora, dusibura umuhanda, twica ibinogo byagiye bicukukamo. Ni bigaragaza ko abaturage bafite uruhare mu kwibakira igihugu, babisobanukiwe ko ari bo mbaraga z'igihugu. Ikigaragara cyo ni uko abaturage ba hano ni abaturage bashyize hamwe, babonye nk'ibikorwa remezo byigiye imbere nk'umuhanda ugakorwa, niyo batahita bashyiramo kaburimbo kubera wenda izindi gahunda guverinoma iba ifite, bagacishamo imashini, bagashyiramo laterite, ubuhahirane bwashobora kuba bwiza, kuko abaturage bano baragaragara nk'abantu bakunda gukora kandi bakorera hamwe. Bitewe n'ubwitabire nabonye hano, ni abantu bashyize hamwe cyane. Ubutumwa naho abaturage badakunda kwitabira umuganda, mu by'ukuri baba batarasobanukirwa ko ari bo maboko y'igihugu. Igihugu cyacu nta peteroli dufite, nta mabuye y'agaciro dufite, ni twebwe bo kwitanga, ni twebwe bo kwikorera, kuko ntawe uzaza kubidukorera. Tujya tubona kenshi na Perezida wa Repubulika yitabira umuganda rusange, ni ikigaragara ko u Rwanda rugomba kubakwa n'Abanyarwanda, nta handi bizava. Abo batagukora rero nabashishikariza kumva agaciro ko gushyira hamwe bagakora umuganda, kuko ni byiza cyane. Ndakoze cyane. Nitwa Zamu Daniyeli, ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mwurire. Muri rusange, umuganda usoza ukwezi, umuganda rusange ni umuganda n'ubundi duteguramo ibikorwa bitandukanye, dufatanyamo n'abafatanyabikorwa bacu, ari abakora imirimo isanzwe badakunda kuboneka mu midugudu n'utugari, ariko ku muganda rusange ko leta yateganyije ko abantu bazajya bakora bakaboneka, tugafatanya. Ubwo rero natwe twishimiye ko mwaje hano nk'abubatsi b'amahoro, kugira ngo n'ubundi ayo mahoro aboneke, nuko haba hari umutekano, nuko haba hari ibikorwa. Amahoro ubwo tuyashakira mu bintu bitandukanye, yaba imibereho, yaba no gutekana nyirizina. Ariko kandi twishimiye ko mwaje gukorana natwe kugira ngo mumenyane n'abaturage ba hano bo muri Mwurire, by'umwihariko mu kagari ka Bicumbi. Tukaba rero twabashimiye, kandi n'ubundi tuzakomezanya kugira ngo twubake amahoro arambye agera ku muturage, aturuka ku buyobozi ku muturage, no ku muturage agera ku buyobozi.
Isura bitanga ni isura ishimishije bigaragaza ko ubukangurambaga bwakozwe neza kandi abaturage nabo bamaze kumenya kugira uruhare mu bibakorerwa atari ukwakira gusa umuhanda leta irawudukoreye irawuduhaye utwawe n'amazi binogo umuntu ayoboye amazi yacisha mu muhanda ariko iyo bitabiriye nyine nk'abubatsi b'amahoro dufatanya mu bukangurambaga bugamije ko abaturage bagira amahoro ni no kubarinda nyine iyo suri niyo kubarinda imibereho mibi ni ahantu haca ambulance ni ahantu haca imodoka zishinzwe umutekano ni ahantu haca ubuyobozi ni ahantu haca ibikorwa by'ubucuruzi bisobanura nyine ko ayo mahoro agomba kuboneka ibyo byose bimeze neza niyo mpamvu kugira uruhare rwabo mu gukora umuganda bitanga isura nziza bigaragaza ko abaturage bamaze kumenya icyo bakorerwa ko bagomba kukigiramo uruhare ngira ngo ni nayo gahunda ya leta nkunda no kugaruka cyane ku ntego z'igihugu cyacu uko ari eshatu icya mbere ni ubumwe ubumwe rero busanga mu mahoro byanze bikunze niho musaruro icya kabiri ni umurimo umuntu rero ukora umurimo ni umuntu ufite amahoro hanyuma icya gatatu ni ugukunda igihugu ibyo byose kugira ngo bihure tube twubahirije gahunda za leta nk'uko zateganyijwe zigatorwa mu itegeko nshinga ndetse no mu bindi bikorwa nuko nyine ibyo bikorwa byose bikorwa turi no mu kwezi kwahariwe ibijyanye no kurwanya ibikorwa bibangamiye umuryango GBV ibyo rero bivuze ko abubatsi b'amahoro bagomba kugira uruhare muri ibyo ngibyo kugira ngo umuryango wacu utekane kuno kwezi tugukore neza nuko tugomba no kwibanda mu bikorwa bifatika bigaragara ari nabyo turimo gukora kubaka urugo rw'amahoro birashoboka kureka ibiyobyabwenge birashoboka gusubiza abana mu ishuri birashoboka ibyo byose muzabigiramo uruhare tugiye rero kwikubaka itsinda ry'abubatsi b'amahoro bagiye kuba icyitegererezo cy'iterambere muri mu mudugudu wa Sabusaru kandi tuvugana n'ukuriye umudugudu twaramubwiye ngo dutoranirize abababaye kurenza abandi ndabizi hari n'abandi iryo tsinda niturimara n'umwaka wenda tuzagaruka naryo rijye rishorera abandi kuko abantu bikeya twegeranije ntago turi abantu banini umuntu yagiye avuga ati ngewe iwanjye naryaga umuceri uyu munsi ndawihorera mwohereze Sabusaro undi akavuga ati ngewe nanywaga icyayi icy'uyu munsi ndacyihorera nyohereze Sabusaro ni abantu batoya nkamwe nkatwe dushyize imbaraga hamwe twagenda sibyo nta muzungu urimo nta munyamahanga urimo ni umunyarwanda mugenzi wawe ni abantu basanzwe bagenzi bawe ariko bo bamaze gufata umwanzuro wo kwiteza imbere wo kuva mu nzoga bakava mu busambanyi bakava mu mirwano bakava mu biyobyabwenge bakava mu kubuza abana kwiga hanyuma imbaraga bakazishyira mu kwiteza imbere ibyo bintu murumva bishoboka Imana ibahe umugisha reka nsoreza aha mvuga ngo nk'ikimenyetso gitoya cy'uko abo bantu tugiye gutangirana urugendo bazasinya imihigo yo kwiteza imbere n'umudugudu wacu wa Sabusaro bazareba umuyobozi w'umudugudu wa Sabusaro basinya imihigo yo kwiteza imbere tugiye gushyiraho ibuye ry'ifatizo mu kwiteza imbere abo bantu iyo miryango yose umunani twikusanije turayishyurira mituweli reka yigire imbere nyimushyikirize izo ntashyo zo ziracyari mu modoka yacu nazo turi buzibahe ni ikimenyetso n'ibuye ryo kwiteza imbere n'ikaramu yo gusinya imihigo yo kwiteza imbere twabazaniye iterambere riri muri wowe iterambere riri muri wowe wowe nanjye turashoboye iyo miryango umunani nibura turibwira ko twakwiha amezi atatu tukaba abana bacu bose biga bari mu ishuri nta ukinywa ibiyobyabwenge
muri izo ng'umunani nta rukirwana mbese tugiye gushyiraho igicaniro cy'abubatsi b'amahoro mu mudugudu wacu muhumure gatoya mu minsi mike kizagukira no mu murenge mane baho umugisha reka ndeke mudugudu asome ayo mazina hanyuma turi bubahe n'izindi ntasho twabazaniye kugira ngo urwo rugendo rwo kwiteza imbere mutwemerere mudushyigikire kandi ndabizi neza mwebwe natwe turashoboye mane baho umugisha muzatsinda Teogene yangusabusa mwese muramuzi n'umuntu kirembe cyamugaje umugore arangije aranamutari igendera afite abana bane natambuka zaharo niba yaje muzatsinda Teogene yagenderaga mu mbago ariko urabona ko Imana yatangiye kumuha kugenda ku kabando gaciriritse aba ngaba ni itsinda ry'abubatsi b'amahoro tugiye gutangirana nabo bakatwemerera ko tugiye gukorana urugendo rw'iterambere ndabizeza yuko niba twemerera umwaka utaha bazaba bari mu batanga umusanzu wo kwishyurira abandi aho kwishyurirwa kandi turabijeje mu kwa mbere 2024 tuzagaruka kuganira nabo kugira ngo tunoze gahunda y'iterambere ariko hagati aho kubera ko mwabibonye ntituri bashya hari abo mumenyereye executive w'akagari ndetse n'uw'umudugudu n'uw'umurenge mwabibonye yuko tugiye gutangirana uru rugendo rwo kubafasha kwiteza imbere hanyuma rero ikindi gisigaye turimo tubasezera kubera ko imvura igwa turi bubahe intashyo twabazaniye ubwo nibamara kudusoreza murajya mudusanga hariya hanze kuko nago twabizana hano ni mu mvura buri wese twamugeneye intashyo kandi by'umwihariko nyakubahwa ukoreye kuriya abadamu twebwe twaje turi abadamu by'umwihariko njyewe narise na Claudine na Valentine hari impano twageneye abadamu baba mwizingo ni twebwe twaje tuzitwaje kuko twaje gusura abagore bagenzi bacu hari udukoresho tw'isuku twabazaniye ubwo nagira ngo nkubwire ko nakwishimiye Imana ibahe umugisha murakoze turishimye nitwa Alice Mukagasana wavukiye Bicumbi ndaho nsaje ndi njyenyine mba njyenyine nakuzukuru kamwe kaje ariko kuva mutwibutse Imana izabaha umugisha uhoraho w'iteka nuko nari umukene none murankenuye mbega n'ibindi byose nkaba nishimye niyo namererwa nabi ngira ngo nanabahamagara amazina nitwa Muzatsinda Teogene mvukira mu mudugudu mwaka kagari umurenge wa Mwurire iki gikorwa ndakishimiye abagikoze Imana ibahe umugisha ibyo bakoze byose Imana ibahamo amahoro igikorwa bakoze ni igikorwa cy'urukundo ni igikorwa cyo gufasha abantu babayeho nabi Imana ibafashe kandi igibakomeza mu byo bakora byose mu buzima busanzwe nari nsanzwe ndi umuntu w'umuhinzi ujya guhipagasiriza nza guhura n'impanuka none ubuzima muri iyi minsi byaranze n'impanuka ni ikirombe cyangwa iriye ubu ngubu ubayeho ute rero ubu mbayeho nabi abana banjye ndi kumwe nabo nibo ndi kumwe nabo nibo barimo kumfasha kuko umugore yarantaye nawe ajya kwishakira undi mugabo